Jobo steri ryaturutse bitewe no kwifunga muri umuntu wanjye nyatsa. Buraho uvuye mu rugo woze ukambara agasandari ukambara agapira gake ugashyiramo rinete nk'izi ngizi byose bakwita njo posteri bitewe n'ukuntu uba wifuza. Oya, impamvu bamamagara bamenya bamenya n'izina ry'umuryango wose na meri wanjye mama wanjye ubyara mwita bamenya kuko ubona wabyaye ikintu umuntu witwa bamenya nawe mwese umuryango wanyu mwese muba muri babamenya ye ku munsi aho byagenze neza nshobora no gutana 150,000 byishukuri izina ry'Imana biterwa n'imodoka ari mba nakoze ariko mu buzima busanzwe njye amafaranga nshobora gutahana ku munsi ni inote ya 5 byaba byabaye neza inote y'10 ariko njye urabizi ubusanzwe iwanjye ubusanzwe iwanjye urabizi nikundira viandre sote viandre sote ni bya birayi bikaranze bivuga bavanye muri net ni bya birayi bikaranze cyane ibirayi aho nabishyizeho njye bitunguru viandre sote none ikintu cyanshimishije cyane none nkunda kurya spaghetti gulunyezi ni cya gitoki gikoresheje iki n'amakaroni ibyo bintu biranshimisha cyane naho mbibwiye bosi nshobora kugutekera iyi ndyo kubera umuryango wacu bamenya nyine ahita yumva spaghetti gulunyezi none hari umureti bita sispando au plafond uwo mureti uba udekoye wagira ngo wakoresheje ni veriseri wawe au plafond Suspande ni iki? Suspande ni ukuntu nk'uko wabungana. O plafond ni uko ubidekoye. Atoretse gato nacyo tugena ni gahoro. Subscribe ku Mutako TV. Sabo. I know. Aho ngaho wabo nshanze cyane kuko iki cyo cyarananiye. Yes, nange nkusubuze ukurikiye Umutako TV nizere kumeze neza. Wowe uri mu bice bitandukanye, wowe twumvira mu bice bitandukanye. Wowe amaje gukanda iryo bara ritukura subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo amakuru tukugezaho ujye wasangiza abandi. Dusura benshi bagiye batandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Nakubwiye ko naze gusenya ibyanze gusenyuka ni bya bikuta bihishe ibibi ariko iyo maje kubisenya bikavaho. Tubona ibyiza bigiye bishimishije apana ibibi. Turi kumwe na mukuru w'abamenya twumvise ko hari ahantu ari dujya kumureba kugira ngo tuganire nawe byinshi byo bitandukanye dore ko nawe afite impano zigiye zitandukanye araza kuzitubwira reka abanze asuhuze abantu badukurikiye ku Mutako TV njyewe uko uvugisha nitwa Isaac Munana murakoze none nongeye kubasuhuza bitewe n'ikiganiro mumbajije kumbajije ikiganiro cyiza cyane ubone njyewe banyita Cyubahiro Yasini ariko izina bakunda kunyita mu kazi nkora banyita bamenya kubera muri umuna wanjye ibyo akora ni umukomedi akaba n'intore mu bukwe uramutumira akaza agakora byose niyo mpamvu izina ryose namukurikije bitewe n'ibyo akora nanjye nibyo bashaka gukurikiza Cyubahiro Yasini niyo mazina yawe niyo mazina yanjye ariko mbere naritwa iryo zina muri munange atarahitinga itwe bamenya izina bakundaga kunyita banyitaga Njo Posteri ariko Njo Posteri rigeraho rivaho banyita bamenya kubera iki kubera ibyo nkora n'ibyo muri umuntu wanjye akora kuko n'ijwi mvuga abenshi ngeraho bakavugwa ngo ni bamenya waje kudukorera ariko uriya ni muri umuntu wanjye. Okay, turacyara ahangaha tugusanze bavuga ko ari hiwanyu kavukire yawe n'abamenya ese nibyo cyangwa se urakoze cyane icyo gihe uvuze nibyo ahangaha nsanze ni mu rugo ubwo nuko nari nshomotse nari mvuye mu gipangu nawe urabibona hano niho mu rugo hano kwa nyiranuma niho tuvuka tubwire rero bamenya aba mustari nyuma yuko awe mustari imibane yawe na murumuna wawe ese wowe bamenya umufata ute muri rusange niwe bamenya uko umufata nk'umuntu ukaze cyane kuko ni uriya mufata nk'inkotanyi ni umusirikare cyane gute ari umusirikare kubera mu byo akora byose aharanira kurwana ukuri kandi ukuri niko kwa mbere burya no guharanira ibyiza uko wakora mu buzima busanzwe kandi n'ibyo akora byose harimo inyigisho nyinshi cyane zigisha abaturage mu byo yigisha bigaragara wowe wigamo iki mu byo agenda akora bigiye bitandukanye cyane cyane mu makomedi agenda akina ye muri ibyo akora byose komedi kubera njyewe ubundi mu buzima busanzwe nkora mekanike ariko mekanike yanjye ubu nsigaye nyikora nk'ukora komedi kuko mba ibyo bamenya akora biranshimisha
akuriya ketchup twamba akinana nawe ukuguru kwinko kukuntu kwabonetse nyine nago ari kuzana ukuguru inko kuyinzaniye mushashi bishoboke se nago byashoboka bari kunzanira inko kigenda ariko namavu navuze ba yavuze ngo nago wanzanira inko kiri mushashi ugomba kunzanira inko kigenda nkamenya ko yari ifite amaguru yombi nibyo nange ngomba gukurikiza mu byo nkora ukamenya ibyo wagombye kunzanira ko ngomba kubisoza nkuko wabinzaniye na buriganya burimo ahabwa ari ugutanga iki inyigisho kuwa nyikoreye ari amagambo bamenya avuga abayerekana ko ari umukozi mu rugo umubonye akamubonamo umuntu w'inzanga ariko yagitinga ibintu byiza ndetse binyura kuri mwe wese ira bina akitinga nabo bona ko aba yigira nk'inzanga cyango abatanga urugero kubibano hanze ari abatanga ku rugero rwinshi cyane burya nago twasuzugura abakozi bo mu rugo uko umukozi wo mu rugo agera aho ngakazamuka cyane abenshi cyane ubona babaye abashoferi babaye iki barimo baratwara amaelectrosi bahereye ku bukozi bwo mu rugo bagera aho barazamuka bitewe nawe n'ibyo bakoraga kunoza umurimo unoze niyo mpamvu rero murumuna wanje bamenya yakinnye ari umukozi wo mu rugo kugira ngo agaragaze ko byose bishoboka ko umuntu ashobora kuzamuka ahereye ku bintu akora cyaba ari ukoza ibyombo yaba ari uguteka yaba ari ukumesa byose bigenda bikuzamura nyuma yuko abaye umusitari rero dusangize mubanyeho umuvandimwe cyangwa ari muri b'abasitari bamara kuba abasitari akibagirwa mu rugo iwabo cyangwa ndetse n'abo bavuka oya njewe murumuna wanjye namukunda cyane ibyo nunze mu rugo ibyinshi numva bikurikiza kuri we amashusho ndi kureba nyakura kuri we kuko ubonunze flat screen nini cyane ni murumuna wanjye nyikesha kuko niwe wayinguriye ariko nanjye nongeyeho makenya ariko nanjye yaramfashije niyo mpamvu ngomba kumwemera mu byo abimorera byose arimo arareba umutako TV wamubwira iki muri rusange wumva kigura ku mutima sitana kuva ku mutima utakimubwira ye bamenya ikintu kimfite ku mutima no guharanira ukuri agakomeza agakora agashyiramo intege ubwo tukazamuka tukajya hejuru ubone murumuna wanjye ikintu mukundira buriya ntabwo ari ukuvuga ngo ni komedi gusa nini ntore buriya no mu bukwe ushobora kumutumira wakoresheje ubukwe iwawe akavugira inka ni intore mu buzima busanzwe nanjye maranira kuba naba intore ugeze kutubwira ngo mirenga abantu bakwita njo positeri ryavuye njo positeri ryaturutse bitewe no kwifunga murumuna wanjye nyatsa buriya uvuye mu rugo wose ukambara agasandari ukambara agapira gake ugashyiramo rinete nk'izi ngizi byose bakwita njo positeri bitewe n'ukuntu uba wifuza ukuntu ujya ugenda mu muhanda ngo widunda ngo umeze nka rasoro cyangwa niyo mpamvu abikwita ntabwo ari rasoro ubundi aho umeze neza niyo ugenda urabyumva kabisa aho buriya wambaye woze mu buzima bwawe bwose bawumva ushyushye niyo mpamvu abantu babona bashobora kugenda umeze gutya bagahita bavuga ngo uyu muntu ngo aragenda nka rasoro ariko ntabwo agenda nka rasoro ahubwo ni ukugenda yumva intege afite zungana z'isuku afite uravuga ati murumuna wanjye arandemera bitewe n'ibyangombwa niho byose niwe mbikesha bizazatuma wirara ntabwo nakwirara cyane kuko mu buzima busanzwe nanjye ndifasha ariko ari akantu yongeraho nyine niko mushimira rero buri munsi cyane ariko nanjye mu buzima busanzwe ndifashije sibyo ariko na murumuna wawe akantu ushyizeho ugomba kugashima hari abantu bakubona mu muhanda bakaguhamagara bamenye ese ntabwo waba ujyana izina rye oya impamvu bampamagara bamenya bamenya n'izina ry'umuryango wose na mary wanjye mama wanjye ubyara mwita bamenya kuko ubona wabyaye ikintu umuntu witwa bamenya nawe mwese umuryango wanyu mwese muba muri babamenya kandi kumenya ni kugomba ibyo ukora bijyanye n'iki n'umurimo unoze ukabimenya ukabikora neza kuko na bosi naho mukoreye neza akagenda yishimiye ahita agenda avuga ngo uriya azi icyo gukora aricyo bita bamenya bamenya byose babyumvishe bakurikiye umutako TV kubera icyo wahisemo kuba wakiga mekanike ugakora mekanike ntujye gukina komedi nasanze kubivanga na mekanike impamvu nakoze mekanike njyewe nashaka ntabwo navanga akazi na murumuna
murumuna wanje ko murumuna wanje arimo aratera hejuru arimo aratera intambwe ajya hejuru arimo ubu ngubu arimo aragendera muri Rava 4 Novo modele iyo Rava kandi ni njyewe nago yakora imodokari ako akina komedize cyangwa ari intore imodokari ye ni njyewe uyikora mu buzima busanzwe n'amanjye nago mwishyuza bitewe n'ibyo nkora biramutse wengo mwako kuvuga ati ngino mekaniki ushyire ku ruhande uzo dukinane komedi uzamure nka mukuru wanjye wabyemeye oya nago nabyemera kuko afite abandi arimo arazamura kandi nibyo twishimira ahubwo ngewe nishimira ko yanzamura mu bikorwa byanjye remezo nkora ahubwo akanshingira nk'igaraje rifite ingufu uburyo nazana mu rubyiruko rundi mwanye nkarwigisha uko rukorwa bose bagahita igaraje ryanjye rikahita ryitwa bamenya bakamenya byose nuko nakiriye manager w'ikiramuruzi nawe nkamwigisha ubu yaranagafashe nawe ameze nk'abamenya nawe urakoze kunshimira cyane kuko burya icyo ukoze kiguma kikugaruka tukiri aho ngaho rero tubwire mu garaje ukoreramo abantu baba muri kumwe dore ko birirwa ngo basetsa ndetse ntabwo baba basetsa bakibagirwa n'akazi baba baje gukora igaraje ngewe nkoreramo nkorera mu garaje rya Salomo igaraje bita gereje ubumwe ubumwe ni uguharanira ubumwe nyine bwose niyo mpamvu nanjye maranira ubumwe ubundi mu gusetsa ubundi nsetsa bosi ngewe ntabwo nshobora gusetsa bosi bitewe n'ibyo ndi kumukorera nshobora kumubwira bosi reba aka kantu ndi kugukora aka kantu ni keza cyane bosi akahita ambwira is good ako kantu ni sawa ako kantu kaba gakozwe mu bintu byiza cyane biciye mu buryo ako kantu kagenda gashimishije bosi ku buryo n'ikindi gihe cyose aho urakwiyumvamo akavuga ngo ndajya kureba abamenya ariyo mpamvu si ukuvuga ngo nitireba abamenya kuko ngiye umuryango wo mu rugo twese turi babamenya na kindi narenzaho ngaho tubwira muri rusange rero nk'umuntu ukora mekanike na rwa rubyiruko ushobora wenda kuba hari icyo wavuga rukagira icyo rufatiraho tubwira ubushobozi ugereranyije nko ku munsi utanu amafaranga angahe kugira ngo na ba bandi bari muri bwabo yobe babuvemo nabo bakwegere ye ku munsi aho byagenze neza nshobora no gutanga 150,000 kwizina ry'Imana biterwa n'imodokari mba nakoze nshobora gukora icyo bita Rava 4 ariyo Novo modele nkayikora Rovizio kandi Rovizio ihagaze amafaranga menshi cyane niya numva bose ahise agushimisha akaguha 150,000 ariko mu buzima busanzwe njya amafaranga nshobora gutahana ku munsi ni inote ya 5 byaba byabaye neza inote y'10 byaba byazamutse bikazamuka nkagera no kuri ayo ngayo nakubyiraga 150,000 hano hanze hari urubyiruko rwanze gukora rujya mu biyobyabwenge ugasanga birirwa biciye ku muhanda nta kintu bakora babasangiza iki muri rusange ndetse n'abashyiki bacu nabo bari muri ubwo buyobe yewe muri rusange ubundi izina bamenya rishaka abantu bose bazamuke niyo mpamvu nabyiraga urubyiruko ruri mu buyobe ko rugomba kureka ibiyobyabwenge ukitabira akazi nk'ubu ngubu ngiye mfite abana nigisha ubu ndimo ndigisha umukobwa umwana bita Firidausi ndimo ndamwigisha mekanike hari n'abandi bana ndimo ndigisha nabo ku mwuga nanjye nahawe n'uwo bitaga Rashidi wigize witabye Imana ariko icyo mushimira ni uko yansize nshakiye na perime ubona ari nk'iki urubyiruko rugenzi rwawe rukora kikagutera intimba ku mutima urubyiruko rwanjye ikintu nkinera inima ku mutima urubyiruko bagenzi banjye bajya mu biyobyabwenge biriya biyobyabwenge cyane bita mugo biriya nibyo binshavuja cyane bikatuma mbabara ku mutima cyane niyo mpamvu wumva ngo babahuzanga igikondo babafunga ubundi ntabwo bagombaga kuba bafungwa kubera iki baragenda bakajya muri iyo biyobyabwenge kandi bagombaga kuba bari mu kazi bakava mu kazi akajya kwihemba nawe yanywa fanta cyangwa akanywa inshyushyu najye muri ibyo biyobyabwenge icyo kintu nicyo kijya kimbabaza cyane kuba bajya muri ibyo bintu bya mugo bita oroyine bigatangira ugasanga umuntu yari umusore yari afite igipangu arakirekera arangiye kandi biriya ntabwo ari ibintu byiza cyane nicyo usaba wenda nk'inzego zibishinzwe ko wenda hari icyo zakongeramo kugira ngo aba bantu banze guhinduka babahindure doko turi mu Rwanda rufite umutekano kandi iyo rukujyane ku ishuri ugaruka uri muzima kuko twigeze kuganira na bamwe bahagarariye amakoperative yabo bavuga ko hari benshi bavunye mu muhanda abavuye iwawa kuko ubu ngubu bameze neza abavuye iwawa ubu ngubu barimo barifasha cyane banize n'akazi
Ubungu barimo barifasha kabisa benshi bize kubaza abandi bize ubuhinza abandi biga gubuki kunyine kwa gwakura nyine na urabyumva abavumvu rero ngewe ikintu nasabaga urwego rusanzwe rw'umuyutekano nasabaga ko rwashyiramo imbaraga rwo kurwanya ibyo biyobyabwenge bakongeraho ubw'imodokari zibishinzwe arizo bita vigo uburyo babajyana kwa kabuga abandi bakabajyana iwawa bakabanza nabo bagafata ikirwa bamara kurangiza kwiga bakagaruka bazi icyo gukora bamenya timo turagira ku musozo rero katuno gikunda gusetsa abantu hari akantu gatoje kwihimbira muri we nk'amasoko na make ugasetsa abantu badukurikiye ariko njye urabizi ubusanzwe iwanjye ubusanzwe iwanjye urabizi nikundira viandre sote viandre sote ni bya birayi bikaranze ntabwo bivuga bavanyemo rinete ni bya birayi bikaranze cyane ibirayi aho nabishyizeho njyewe bitunguru viandre sote none ikintu cyanshimishije cyane noneho nkunda kurya spaghetti gulunyezi ni cya gitoki gikoresheje iki n'amakaroni ibyo bintu biranshimisha cyane naho mbibyiye bosi nshobora kugutekera iyi ndyo kubera umuryango wacu bamenya nyina ahita yumva spaghetti gulunyezi noneho hari umureti bita sispando au plafond uwo mureti uba udekoye wagira ngo wakoresheje ni veriseri wawe au plafond Suspande ni iki? Suspande ni ukuntu nk'uko wabungana. O plafond ni uko ubidekoye. Ukagenda ukayidekora ukajya ngo ni universaire wakoresheje iwawe. Ubwo ni umwana. Ni umureti. Ni umureti ukoze ukuntu nyine. Umureti ushobora kuba uriho inyanya hejuru. Warangiza ukanarenzaho ka mayonezi. Uwo mureti uba udekoye cyane niyo mpamvu bawushyize muri iyo gutyo. Ube suspande nyine ugenda upandapanda n'ibintu bigenda bizamuka. Hari umukire ngo bamenye gukunda kurya cyagiye cyo muri covid ari akantu yakoze karanshimije akantu urakaze ngo kwibutse n'abadukurikira ku Mutako TV uriya muceri ni mwiza cyane ubundi mu buzima busanzwe twebwe twikundira basumati abantu b'abasilami wacu twikundira basumati ku gatoki koroshye cyane ku butumbu karagenda kakagufasha mu nda natwe b'abasilamu muri cya gihe cya covid impamvu murumuna wanjye yavuze kiriya kibazo kandi yarabivuze imana irabikora ubundi ukagenda ukagango agatuza kari kariho kubera amaze kugira abana bangahe abana babiri aho yamaze gusaza amaze gusaza ni umusaza rega ariko ndizera ko turi mu kigero kimwe kuko kana ngo dushaze turacyari abasore mfite imyaka 30 ariko umuntu amaze kuvamo abana babiri ni nk'aho nanjye maze kugira cyane za mbaraga za mekanike ni imbaraga za mekanike no guterura ibintu gutyo bigenda bikumaramo imbaraga ariko ukagenda uganguka ariko mugiye mu buzima bwanjye busanzwe numva ndi umusore kabisa mukanya rero uraza kwereka abakunzi bacu nk'uko twavuze ngo ukuntu ukunda kwitwara baze kureba kuko nimbi yongendo ariya njo posteri koko ariko ngugenda ngo umeze gutya mukanya rero ubundi ngiye mu buzima busanzwe mba nifunze gutya gutya ubibona nyine nawe urambona ariko kuri sandari yanjye ubona ari nshumotse mu rugo isandari ni masaha igura amafaranga make cyane igura amafaranga 180,000 kandi imaze n'igihe kinini cyane sandari maranye umwaka n'igice uyu mupira nambaye ni amafaranga make cyane ni inote y'icumi duhuye nawe uvuye no mu rugo ducomotse kubera hari akazi nari nararanye meze nk'umuntu wari warayizamo hari umubosi hari imodoka yari yagize ikibazo ni nk'aho twararanye nawe narayinyikora ubu niho nari nyicomoka mu rugo nari ngiye mu kandi kazi nanjye gasanzwe bamenya turashoje nashaka kuvuga ngo subscribe like share ku Mutako TV subscribe ku Mutako zayiki yo urabona kubera kuvuga igiswahili cyane igiswahili cyinshi mvuga igiswahili cyane burangiye ndi umutanzania uravuga subscribe yihuta subscribe wa bunchanze reka tubashimire abakunzi b'Umutako TV karagaciyemo kandi mamugomba guseka reka tugushimire umwanya duhaye nimba nakintu wakongeraho ukibwe wadukurikiye tugasoza yewe mu bantu bankurikiye bose nabona ku Mutako TV nabifurizaga ko mwajya munkurikirana mugakurikirana n'ibyo bakora ni byiza cyane kuko bakora ibintu bigezweho kandi bijyanye n'igihe turimo tumira n'abantu basobanutse batumira n'abantu basobanutse banjo posteri bamenya gutyo n'izina abantu bakomeye cyane ibyamamare bikomeye cyane nka ba manager amaneja ni izina rikomeye cyane isi yaka maneja ni ikintu gikomeye ntabwo narica kuko ni umuhungu wanjye nawe mu bantu numva naba narateje imbere narazamuye nawe yaba arimo nawe
ntago makanye reka ngushimire cyane urakoze cyane kandi nanjye nishimiye kuri iki kiganiro mu munsi nkoze kandikira nanyuze n'ubutaha tuzongere ducisheho akandi turabashimiye cyane mwese mwe mukurikiye umutako TV nizere ko mwaryohewe commentary mushyiremo hasi subscribe like share ndetse na comment murumuna wamenye amukuru wamenye avuze byinshi byitandukanye iyo utatse umuvandimwe wawe wishimira ibyiza akugezaho aba ari byiza cyane reka tukomeze nanone tubifurize kuzagira abakristo noheli nziza n'ubunane no kuzagira umwaka mushya muhiye nitwe Isaac Manager n'umutako TV kurekira ikiganiro cyo kurekira iki